Hey guys, mumeze neza. Kan je hano. Hey, hello mumeze neza, je mumeze neza, meze fresh. Fresh sana umva ndi muruko. Hey! Ariko. Yingi ni continuation iko nsije kwitegura kugenda. Murebe. Are you guys seeing what I'm saying? Cyangwa ni bimwe byari. Yes, if I wanna Ikini ni butu wanga milesone kanyezimi. Murebe. Ha ha ha. Ngalibuwa nye chango. Ngalibuwa. Ha. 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 Blage ziri ha. Ndana niwe. Ndana niwe. Tala tajir. Ha ha ha. Murebe wana tuza ushola. Mbamba mgiri. Mburu na ho. Kambate. Kare. Dori yiji. Niji ni koreji. Rumba. Nashyizemo graso kugira ngo ni ji ya karoti na orange. Niba ushaka kumenya ukuntu nkora amaji yanjye uzatere comment hasi mbibereke neza cyane, gusa ni ibintu biri simple, very simple. Ariko reka mbabwire, ndabona mutari kumbona neza. Ngiye gukora ikintu bise kubigiza hano like this, turebe ko bibi bigaragara neza. Okay, spa grave cyambere nuko muri kundeba, ariko ikintu cy'ingenzi tugiye gukora right now, tugiye gupanga valise. Mu gukora ndi hamwe n'amavalise. Nino zuba naraje bashije ni ugufata nkoraji y'imboga cyangwa y'imbuto cyangwa byose naraje bara imboga n'imbuto. Njye rero ziba ziri sans sucre, nta masukari bigira. Yo natangiye urugendo rwo guta ibiro, ariko ntakoze regime, ntakoresheje na siporo, mpereye mu isahani. So pray for me. Umva ntakintu nakora nkiri kunywa gusa nkuru navuze nkavuga. Hey guys, welcome and welcome back to the channel. Mwabonye hano mbasuje. Welcome and welcome back. Abashyashya welcome, abasanzwe mwese mwa muhagume ti wa ni nkamara mu mengi ngako tutagije twakwa gukora. Mbabwire rero ikintu tugiye gukora specifically in this video. Umva mbabwire nkuko muri kubibona, from here to there ni imyenda. Imyenda aya ni amavarize. Iyi ni varize iri vide. Iyi ni varize irimo ibintu. So ngiye kuvidura ino varize irimo ibintu mbishyire muri iyi ni ntayo nshaka gutwara. So ngiye kubivida mbishyire muri iyi nini. Iyi ni imyenda yasize umwana wanjye ufite, imyenda yasize umwana wanjye myinshi. Wa ntabwo nari nzi ko mfite imyenda ingana gutya. Werekana igize neza hano hejuru, usize nta kintu mwaba muri kureba. He, mfite imyenda iryagoye, ntabwo ugiye kubyara muri iyi. Wa ndashobora kuba ubwo. Wa mundebere mu myenda yose nayibonye si myinshi. Dukore yigi rero ngiye kubikora amagare. Ibi ni iby'imbeho mundi sha. Murebe umwana wanjye yigeze kungana gute mundebere. Yo mba biracyari bishya do. Murebe bishya ewana, ndabifura nkabitera ipasi nkabibika. Dore umuntu abyaye kandi ukambika umwana harimo n'utuboko. Umva iyo ndebye imyenda y'umuhungu wanjye mpita numva nshaka kubyara dirada. Aka ngaka ni tuvidori, nakoze nkubita ku buriri. Ibi ni iby'umuraza mu mbeho. Dore ni gutya kiba kimeze. Kano nako namwambitse akivuka, nuko ukabona ukamwambika ugashyiramo amaboko hano naho amaboko we akajyamo hano, warangiza ugafunga abashyushye ameze neza cyane.
My gosh, wow. Umva ni keza ariko ni katoza mana be. Anko shi mana. Ni tudomo yebara. Ipana. Yo, turashizdo. Kabutur. Hari koman. Mwana. Piti nyenda. Aniza gusa. I'm going to go to the house. David, I command a human and a Ganya Gucha. On end of Korokochina Richigans and Nigich. What? Imana is another one. Ya Umbangu did fit a moon, Yako Jaya, Terura, and we are pretty well full. Pay, Mamma mia! Yeah! Ninja comes ugly names, gonna bring it each. Till to point in Hajangura only who grang of Jim Hongos. What a mixed. What a Mavaya, Cambergonum, who work at Ambergonum Hong, Mondevi Panaro. Do tell a pa, Pine, Nichich. Mamma, where? Of course, she no, no, do. Wa. I'm going to go to the house. Ahantu ngiye mu vacances ni ukwezi kumwe. What is this? Kuki kiri kunyerera? Ni ukwezi kumwe. Izi ni pijama. Njyanye pijama ariko ubushyuhe buhari kenshi arara muri kushe. Cyangwa akarara yambaye gutyo ari gusa. Yambaye gusa. Ari gusa wajya mu mwese mu zibyari byo. Pardon. Njyanye pijama imwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, esheshatu. Neshatu ariko mu byukuri igihe kinshi arara mu kabato cyangwa kabodi bamwe bwe mukita kabodi cyangwa mwisengere yes fuye kuyajyana ariko kuva sama yatangira nta na rimwe arara muri pijama aya ni ama pijama aya ngaya ibi ngibi rero ah hakurikiyeho udupira tw'amoko utubato se mu gihe tutubato Mbazi, utukamaboko mare mare, sibyo? Tubatu, utukamaboko mare mare, tuheri. Mwereza mwere mtu nuna mwoko mwere. Yeko, utukamaboko mare mare, tuheri. Nga vyo onye, utukamaboko mare mare, gutu, tubatu. Kameka, mutayamu ni mpili. Doji, mtubatu. Nuko kanu kameze nga kapira yuko, nakabatu. Yeko. Oh my days, this is so hot. No, I'm not a shoe. That is good. Yeah, see you. Yeah, even if you don't come anywhere. To put a tomoko, to quit, to batoharia. Mama, we. Yeah, come on, come on, and that's quite a calmly to be to carry him in a tattoo. Tune, dutanu, dutanatu, turindwi, umunani, icyenda, icumi. Utw'amaboko maremare ntwaye icumi. Utubato ntabwo ari udupira.
ndwara icumi noneho utw'amaboko udupira noneho udupira n'amashati by'amaboko maremare ibyo ngiye kubereka mwabibonye ko biba biteye uko mbitera niko biba bizinze no muri purakari mu kabati ke rero nibyo nateruye ndazana hano mpafite udupira tw'amaboko maremare urumva yego n'amashati amashati ariko n'udupira tw'amaboko maremare ako magufi tw'amaboko magufi ndi kudushyira kuri ruriya ruhande amashati n'udupira tw'amaboko maremare ntwaye dukeya ariko ntwaye utuntu tworoshye dufite agatisi koroshye tutari tudashyushye ndadutwaye kuko nzi neza ko hari igihe ushobora kugera ahantu iyo ufite umwana ujye wemporoviza ibintu byose ushobora kugera ahantu ugasanga rwose mwaje hashyushye iwanyu hari kotsa wahagera ugasanga aho imbeho ni amagasa urumva ugasanga aho ntibicika hanyuma utw'amaboko magufi rero utw'amaboko magufi mfite twinshi natwo ngutu dore ni kamwe tubiri dutatu tune dutanu dutandatu turindwi umunani icyenda icumi na kamwe na tubiri utw'amaboko magufi ntwaye icumi na tubiri ariko ushobora no gutwara dukeya utw'amaboko magufi nshyizemo duze ukumva ubu ngubu impamvu nk'uko ntwara ibintu byinshi gutya umwana ashobora kwiyanduza anytime urumva ahantu uraba agomba ari ukwezi kandi buri munsi ushobora kumutwara imyenda ibiri itatu ni byiza ko watwara myinshi kuruta gutwara idahagije dore ikabutura noneho ngiye kwereka sasa amasengeri n'imipira y'amaboko magufi hano aya yose mu mukono ni amasengeri utu ni utubato sasa tw'udusengeri hari utwo nabese amaboko maremare amaboko magufi utw'udusengeri utw'udusengeri mfite kamwe tubiri dutatu tune dutanu tandatu turindwi umunani icyenda icumi na kamwe kamwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi na kamwe cumi na kamwe tw'amaboko y'udusengeri numva oh my lord yego noneho hano nkagira amasengeri asanzwe amasengeri nyine busengeri kwa amasengeri busengeri niba ntabyita gute dore iyi sengeri yego amasengeri mfite ane yego nane ariko mfite n'akandi atanu kwa naka dore niyi ni isengeri iyi ntabwo ari umupira n'agasengeri mfite dutanu noneho nkagira imipira y'amaboko magufi dore jewe olympique mba namuguriye umupira wa jewe olympique kugira ngo kera nawe ubona mu myenda yamusize azamenye ko yakuze hari imikino ya jewe olympique noneho njyewe ngira n'imyenda rero ibiriya nsambu murankubita imyenda ngura nk'ikabutura n'umupira nk'iyi kabutura iyi kabutura nayiguranye n'uyu mupira urumva ntabwo rero mbitandukanya ngewe iyo nguranye imyenda nyambikana umwana nyine uko nayiguze so amasambure sasa afite imwe ebyiri eshatu enye iyi ni kabutura n'ishati nayibonye enye eshanu esheshatu nk'uko muri kubibona ni ikabutura ariko hari kuba harimo agapira mo imbere esheshatu zirindwi murankubita umunani imyenda ifite ikabutura n'agapira iyo ngiye ahantu nk'uku nguku kugira ngo ntangire kumwambika ndaza agahera kuri ibi kubera yuko mba ni ibintu mba ndi bugende ngafata ntiriwe njya gutekereza cyane iyo mumaze iminsi cyane nibwo ntangira gufata ya mipira
nkaza nkayiguza n'andi makabutura cyangwa n'amapantaro, you know. Ni gutyo mbigenze. Sasa ndaza nayo nkayipangamo uko ijyanye, ntabwo nyitandukanya ngo mvuge ngo niyo nyifuze nkayanika making gashwa ko nyizinze ndi kufura ndi gutera ipasi ndayizinga nkayisubizamo uko ukwijyana ya bimfasha kugarida imyenda yanjye yose imeze neza, urumva. Ntabwo ntandukanya imyenda kuko no kuyifura njyewe buriya kababwire nkunda imyenda cyane cyane ariko cyane nkunda imyenda sinkunda imyenda ipfubye. Nanga imyenda ipfubye noneho yaba ari umweru nkabyanga urunuka. Ndakubwiye ngo n'imyenda iramberetse ngo yo mu bwana nayo iri nike, niba nihubwira ngo nike ni iracyaka nta kibazo na kimwe ifite, nta ipfuge irimo, keretse muri hano mukabibona nibwo mwabona ukuntu ijyanye. Sasa ibi iyi kabutura agapira ka agashati kayo karamusize ari ikabutura y'umupira, iyi agashati karayi oya agashati k'iyi ntabwo kamusize kanze ngashyiremo. Yego iyi ngiyi iyi ishati yayo ni agashati utu turi hafi kumusiga burundu kabi. Nuko nanze kuturekura kubera ukuntu mukunda ariko ubundi ni mageragere kandi ni imyaka ibiri yakoze ya noneho utu ndaza nkahita mbishyira hamwe direct. Nari nafuze rero ino kabutura kuko yari yayambaye arayanduza, nari nayimyambikanye n'akandi kantu kabijyanye hano kuko mbona naraguze imyenda dore undi mwenda wantumuze kandi aga t-shirt kaje olympique Paris 2024. Ya murebe ipasi murebe umukunjo. Ya mva iyi ngiyi ni t-shirt isanzwe, iyi ni t-shirt ifite ikabutura ariko ikabutura yayo yacitse. Ntabwo nzi urudodo rwayo rwarihambuye, you know. Ubwo nyine nayo yinjiye mu mubare w'amatisheti, tisheti, ishati, yego tisheti. Iyi ngiyi rero uyirebye gutya si byo, iyi kabutura ntiyajyana. Baby no nzajya nyambikana n'amasengeri y'umwe ukanyihorere gutya ariko ifite iburutere nicyo kintu nyikundira, dore iburutere yayo dore nayibonye. That's it, nzayimwambika neza mwambikire ishati si byo. Yego nayo ndaza nyishyire hano iyi kabutura iyi ngiyi ishobora kujyana n'iyi t-shirt. Ubwo n'ubundi ni kabutura yayo ukaze nyibereke mbese mwabiza mbikora wa do kabutura yayo n'ubundi ngiyi urabona ko ari vere nubwo iri vere iri krere do sinzi icyo yabaye urudodo rwihambuye ku mufuka ya ariko nta kibazo. Sasa ngiye kubereka neza dore iyi kabutura ndahita nyizana ishobora kujyana n'iriya tisheti cyangwa ikanajyana n'aka gutya. Yego aho kandi nuko bijyanye cyane ya kabite nzinga neza ino tisheti aba ariyo nzishyira hamwe n'iyi kabutura tengera gutya sambure yanjye mbite nsongera. Urabona aya makabutura yari ari yonyine mpisenye ashyira hamwe n'ari amansambure kuko dore niyo ifite amaburuteri kubera yuko afite imipira bishobora kujyana kugira ngo ningereho ngaho icyo gihe nzamwambike ntavunitse kujya gushakisha we. That's one ibi birajyanye bro yeah oya bijyanye cyane mwaka like this yes. Hano iyi ngiyi rero byajyana ariko ndi kubona bitari kunyemeza sohoka mbe nyiretse nzayimwambikana n'aka gatisheti ka bleu kaka ni ubururu bijya kwegera umuhondo
Ujya kwegera icyatsi. Oya. Ino t-shirt narekanye ishyira hano ntawamenya. Urumva? Afite n'iyi dore ama t-shirt ntwaye. Abaye ane, ubwo ni atanu. T-shirt eshanu, dore ikabutura, mfite amakabutura yandi nayo ndi kongeramo hano. Ikabutura, ikabutura. Murebe amapantaro sasa, kubera ko hashyushye cyane nzatwara ipantaro, iyi pantaro ni kaki. Iyi pantaro rero ishati yayo, ni iyi ngiyi. Ngiyi hehe se ye, ko ntayo ndi kubona. Ishati yayo ni iyi. Yego. Yes. Noneho dore n'indi pantaro. Ino pantaro urumva tutijijishije tutanagiye kure cyane. Irajyana n'iyi t-shirt. Kandi si ya nabibonye. Kandi niba ushaka kuyimwambika ahantu heza hadakonje cyane hatanashyushye cyane, ushobora kuyimwambika n'imitamba rero wagera gutya ukabyoshya rwose. Ipantaro nkayisiga gutya ugahita ntambikamo n'umupira bijyanye, kubera ko niyo nahari numva papa we ntago ashakisha cyane ibyo kumwambira, aragenda agafata kuko bazi ko mbitanga neza byose kimwe mu kindi kimwe mu kindi. Ino kabutura ye rero nayo ifite kujyana n'iyi t-shirt. Umweru n'umutuku n'umuhondo, it's matches. Hasigaye ibisigaye nzabijyanisha uko umutima wanjye uzaba uri kubyumva. Hanyuma rero ino pantaro nayo reka nyishyiremo aha. Iyi ngiyi ntabwo nzayijyana. Nzayisiga. Yep. Hanyuma ntwara jogingi imwe. Muri iki gihe hari izuba ntwara jogingi imwe. Umwanya wo gutwara imyenda y'amansambure yo mu gihe cy'ubukonje ntwara imwe. Uyu ni umupira. Iyi ni ipantaro yabo. So ni ibi gusa ndatwara mu bijyanye na jogingi. Kuko ntwaye jogingi nyinshi mu zuba nanone kandi boshye. Utuntu two kwifashisha okazu. Ukawu nyine hari iyo mbeho itunguranye. Yego. Sasa maze kugira gutya ndakinga hano nkumva ndafungura umushumi. Hanyuma rero haza oya ndatwara n'iyi jeans. Amapantaro urabona ko natwaye abiri gusa nditwaza n'iyi jeans nayo yansayidira mu gihe mbonye hari kereme imeze gutya. Yego. Hanyuma tugeze kuri step y'iyi myenda turayirangije. Tugeze kuri step yo kwereka inkweto. Gusa sindi buzishyire mu myenda, nzitwara ku ruhande mu kantu kazo. Yego. Nzatwara izi nkweto. Izi. Kumva. Umubare. Izi ni izo mu nzu cyangwa se izo mu rugo. Mwari n'izi sandare, mwari n'izi basikete, mwari n'izi ngizi. Mbese nzamutwarira imiguru itatu ifunze. Izi nzamugura imiguru itatu ifunze n'imiguru itatu ifunguye. Hanyuma utu tubodaboda nubwo nzatujyana sinzi ko zatwemera kuko hari utungutu. Nshobora kuzajyana utungutu nyine twari turiya nzajyana utungutu. Yego. Sasa rero ibindi bintu ngiye kubereka ntwara ni ibintu ndi bushyire muri aka kantu. Yes. Hano shyiramo ikintu bise amasogisi. Amasogisi rero ngaya usanzwe mu kabati nyapanga muri aka kantu. So ndaza nafatamo aya ngaya ya Nike niyo nkunda kugendana kuko niyo akinkwira. Uyu mweru ntabwo nguha. Narangiza nkongeramo amasogisi mashyashya naguze. Ntabwo ndi butware amasogisi menshi kuko ntabwo kenshi yambara amasogisi kubera izuba, yambara sandari. Hanyuma nkashyiramo n'aka ka
kano ga cravate kubera dufite kujya muri mariage na kane kandi dufite kujya muri mariage nshobora kuzakamwambika ku ishati kano kakaba karabaye nibyo nkiramo n'aya masogisi nkiramo ibindi bintu nitwaza hari gisokozo sibyo kambere kaga truse k'ibintu byose bindi ndi bwitwaze ubwo amasogisi yo ndazo nkarambika hamwe n'imyenda kuri aga pasi ngashyira igisokozo ndaza kugishyira muri pasi ndi bushyiremo amavuta akaba isabune yo koga amavuta yo kwisiga iyi ni isabune yo koga aya ni amavuta yo kwisiga aya ni amavuta yo mu mutwe aya ngaya niyo ndi kumukoresha ahandi narayamaze hanyuma tukaza tukagera kuri iyingiyi ni rinima iyingiyi uyu muhanagurisha ku kibuno niyo muhanagurisha ku kibuno akoze pipi akoze kaka ya mu gihe nyine muri kugenda cyangwa muri no mu rugo ashaka kwituma aho kugira ngo umushyireho amazi ushyiraho aya ngaya iyi rinima rero ituma adashya ntabwo umuhungu agigeza ashya kuva yavuka nta na rimwe arashya so iyi ni spray yo kurinda imibu ya nimutera dusohotse cyangwa turi bujye gukinira muri parke kuko ntawamenya noneho kushe ntabwo ntwara imwe izi ngizi nizo mfite ariko ndaza kugura amapaki yo nzatwara izi asigaye yambara gatandatu so ikindi nkenera creme solaire iyi ntishobora kubura mu bintu ndi bujyane ntishobora kubura hanyuma iyo havuyeho kushe hakaba iby'amavuta hiyongeraho ibintu by'izuba nubwo ibintu byiza byo mu mazi byo gukoresha tugiye mu bintu ni urugero tugiye nko kuri plage tugiye nko kuri piscine ni urugero ubwo ibyo nkoresha iyo nibyo ngiye kubereka noneho hano afitemo harimo kushe naberetse ne kushe akoresha zino za pampa ariko urabona ko bitandukanye izi nizo mu mazi rero izi nizo ajyana mu mazi gusa kugira ngo igihe asobye inkari zijye muri kushe ariko ntizibashe kwidisosiya n'amazi yesi ibi ni kushe zo mu mazi aka ngaka ni agakabutura yogana akunda amazi umuhungu wanjye kuba inama bagira ubwoba sinzi impamvu ntabwo nzi impamvu atagira ubwoba hanyuma iyi ni ingofero ye imwe jeu olympique pikachu iyi ngiyi ni iyanjye ariko arayikunda nyine akunda kuyibika mu ngofero ze ntakintu biba bintwaye noneho dore papa yamuguriye n'indi iyi yanditseho france iyi yayiguze kera bitaranaba bino bya jeu olympique bitaranaza bakitangira kubiguriya hanyuma afite izi ngofero ko ari enye iya gatanu ni iyanjye hamwe n'aka ngaka gasanzwe nko gutsapa gasanzwe sinzi niba muri kukareba neza yes ya hama akagira kano nakoyogana kano nakoyogana afite utuntu two kugana twinshi kano nakoyogana kubera ko kuri kereshe yabo bakunda kujya muri pisine kenshi bagira ni marite iyi ni ingofero yo mu mutwe aka ni akantu ni agatopu nako yambara nyine muri pisine cyangwa ku nyanja nyine nako yambaza utuntu twose na mukuriye kamwe kuko ntabwo kenshi akambara iyi ngiyi rero ni ikabutura njyana kuri plage ya ni ibi ngibi bino byo ngiye kubishyira hariya mu myenda ariko mbishyire kuri kote yabyo yihariye hanyuma aya ni amarinete mwambika iyo agiye mu mazi ariko ni ayanjye ariko ukunda kuyamutiza aranamukwira se mba nakuruye iyi ngayo sasa rero ngiye kubizinga neza mu by'ukuri urebye
ni ibingibi njyana muri voyage nta kindi kintu ndenzaho urabona byose mba bitwaye izi ngofero ntabwo zitwara zose nk'ubu ngubu nzatwara ebyiri gusa aharaye iyi ngiyi deyi araziharaye iyi ngiyi yo ni his favorite forever yarayikunda nayo muri gihe aba yambaye sinzi nimba mutari mwana yimubona aba yambaye buri gihe ayikunda cyane iyi sinayisiga ariko ubwo nzamutwarira n'izi ebyiri cyangwa se mutwarire iyi ngiyi n'iyi sinzi izo uzamutwarira ndaza kudesida neza ariko ibyo ntwara muri vakanse byose by'umwana ni ibi mberetse wongeyeho igisokozo nakiberetse yego ni ikigi kimusokoresha yego yesi ni ibingibi nkoresha ni ibingibi njyana umwana wanjye muri vakanse niba mushaka kumenya noneho ibintu njyana umwana mu gikapu ngendana iyo turi kumwe comment down below nzabibereke mu commenting hasi nzabibereke mbese ibintu ngendana hanyuma ntaribagirwa muri ibi byose ngendana muri valise sinibagirwamo ikarine do sante yihurizaho noneho sinibagirwamo n'uyu muti dore bwane uyu hamwe na terimometere ibyo bintu uko ari biyo bitatu terimometere sinayisiga uno muti sinawusiga hanyuma niyo karite vitale yiwe na ku karite karine do sante kanze mutembe bereka buri imbere yanjye ariko dore karine do sante ye nimba ngiyi muri karine do sante oke ntabwo yose ari karine do sante kino ni igishashi mutwaramo ariko iyi ni karine do sante yiwe nimba ntabwo ibi ntabwo nabyibagirwa mu bintu ngendana muri voyage so guys ndabizi ibi ni byo ngendana muri voyage yanjye wowe muri komantere umubwire ibyo ugendana ibyo ubona nibagiwe ibyo ubona ntabantwara muri ibi ngibi by'isuku nongeramo na tishikoto ziwe zo kumuhanagura mu matwi na borosada yiwe sinzi ahantu nayishyize ariko nayo ndayitwara na korogati ibigoma yego hano hiyongeramo ibigoma hakiyongera ariko ibigoma ubu ngubu birimo biraturura hariya mu mashini so ni ibingibi ntwara ibingibi muri voyage so guys thank you so much for watching nizere ko wowe hari ikintu ukuyemo muri iyi videwo niba nta kintu ukuyemo comment down below umbwire ibyo nibagiwe umbwire ibyo wowe ujya utwara njyewe ntatwaye sibyo ibingibi ni ibijyanye na valise gusa noneho hari n'ibijyanye n'ibiryo hari n'ibijyanye na comfort niba nayita gute sinzi ukuntu nababwira ariko ibingibi nibyo nkoresha gusa muri voyage niyo valise mfunga ibi byose ngiye kubishyira mu matruse nindangiza nyarambike kuri kote yo hejuru muri valise nindangiza mfunga guys that's it iyi video yaba isaha yose so thank you so much for watching thank you so much for subscribing thank you so much ku bashyashya mwarakoze cyane kuba mwaje mwakoze cyane kuba muje mwebwe abasanzwe mwarakoze kubana nanjye hanyuma rero mucike intege don't go away stick around please ibyiza biri imbere Maria umva ibyo mbateganyirije yo it's hot vakanse are you ready ese muri kubireba ko naniwe cyangwa nimenye ibindeba ndananiwe pe ariko urukundo mbakunda rutumye nkora ibi rutumye mbagasha so thank you so much guys ndabakunda but my girl loves you the most so see you in my next video aha umva nari bagiye kubereka hano nongeramo esuime imwe ebyiri eshatu usanzwe agira esuime nk'umunani jibonse iyi ntwaye esuime eshatu bwizi eshatu ikigoma kimwe ntabwo mpeka cyane kubera ko yarakuze nyine ikigoma ni uka
hamwe n'akagatambaro nyine nitwaza ku ruhande kandi kungahura na misake hamwe n'igitenge igitenge ariko kiba kiri mu misake yanjye ariko nyine gikoresha kubera umwana yes guys nibi nkibirebye niba hari ikintu nibagibye mine uzakinyibutse muri comments cyangwa ubwire n'utundi tutasitiyuse wowe ushaka kuba ukoresha ibyo ushaka kujyana njye utabonye mfite si byo yes guys yes kambishyire muri valise and then bibe birabaye urya ngo sibisi byari bibi rwose aya majwi murayazi yo aya majwi nayo kabisa mba murakoze